Twagiye, action. Ese ko kuza wiruka, ubaye iki? Noneho ndicara ku ntebe. Noneho ndicara ku ntebe, mbabaje ni ukuri kumwe nzajya numva n'uburyo kibingana. Se uriya muntu mbonye uje wambaye ngo babyita ngo ni white, ngo ni iki hano? White. Mbwira ibikugenza. Nyine bimwe by'umweru guturuka hasi. Umweru nyine yambaye. Mbwira ikikugenza nyine. None se ni iki cyamugenzaga hano, ko mbonye yari yaje yifunze? Umva, kiriya kirashaka uriya murumuna wanjye Asiya. Ndagira ngo mumushyingire ziba, ndagira ngo mumushyingire vuba bagende. Sinkeneye umuntu umenya aho uri, kuko ngewe hano ngiye kwimuka ngende. Ntabwo nshaka ko bazamenya aho twanarengeye. Niyo mpamvu ndi gukina iriya deal. Ko wifashe gutyo? Ngo ninde? Asiya wo kubabara. Ariko wowe ngo ugire ikibazo, abakobwa barabuze. Ibihembo uzabibona, nutanihemba uri uzihemba none. Ubundi bite byawe? Asiya yari mwiza mwese. Reka nkubwize ukuri, ndimo ndanavugishwa ngo nishe uzasi. Buriya nubwo wabonye cyagihe namuzonze, yaje kunyura umutima. Kuva yagera hano imbeho niranyica. None ngo ugiye kumuhuza na kariya nabonaga yambaye neza. Ufata inzira umukurikire. Nkurikire nde? Mwumvire ahangaha. Asiya. Umva, haguruka, vangiye kujya gushaka inzu. Ndashaka None se niba ugiye kwimukira. Ngaho mbwira noneho aho ugiye, Asiya tuzajyana. Kajyanwe n'uruzi. Ndakubwiye, wumva nkubwire, tuzi ni njyewe ugomba kuzagwa. Ndakajyanwa n'uruzi koko. Kuki wanguye hakurya iriya Cyangugu? Wabonaga nta Nyabarongo twambutse? Kuki atariho naguye? Rindira rero, noneho uzahabona. Banza umbwire. Iki? Aho tuzimukira, Asiya tuzajyana. Ibyo se birakureba? Nanjye ntabwo nzikorera igitanda Ahubwo cyawe. nzumve hari umuntu wabwiye ko ushaka kwimuka. Yego rata, urumva nyine nshira n'umubwira ariko. Ah, mbwira, gira vuba. None ubu ngubu rero, sasa rero njye nduzi utangiye kungora. Akazi nari maze kukamenyera, wazana undi nkagenda. Niba si ushaka kumushyingira kariya kahungu nabonye ngo nubwo kambe neza se, nanjye nzashyiremo urebe. Mva nkubwire, uzagakora akazi cyangwa ukihorere. Bye. Ewe, reka nkubwire, nanjye Asiya yangiyemo cyangwa se okay, ntiwambwiye ko amezi yanjye 6 maze kugezamo, wampembyemo kumwe, hasigaye 5. Kanyabarire mu ntoki 6, 2.